Nyuma yo kwandikamo umubare w'ibanga, urakanda hano wemeze. Ako kanya bahita bakwereka ibikwerekeho byose. Ngira ngo urabona ko nk'aha bahita bakubwira niba wemerewe kuvurwa na RAMA cyangwa se utemerewe kuvuzwa. Ukimara gukanda kw'aka kabuto kakuramo raporo, ngira ngo urabona ko raporo ihise iza mu mazina yawe. Utesa Technology Solution, igisubizo ku ikoranabuhanga rigezweho. Tubagezaho imfashanyigisho z'ikoranabuhanga n'ibindi. Muri kumwe na Jean Claude, muhawe ikaze. Kuri telefone yawe cyangwa se kompiyuta yawe urinjira muri browser, urajya ku misanzu.rccb.rw, urajya kuri imisanzu.rccb.rw kugira ngo ubashe kubona contribution report yawe cyangwa se niba wemerewe kwivuzwa na RSSB cyangwa RAMA. Ahagana mu nguni urahabona ururimi ruri gukoreshwa muri iyi sisiteme. Ngira ngo urabona ko hari Kinyarwanda. Ukeneye guhindura ururimi, urakanda kwa aka gaflèche ubona hano kareba hasi. Harahita haza indimi zitandukanye, ngira ngo urabibona ko urwa mbere ni Kinyarwanda, urwa kabiri ni English. Ubwo aha uhitamo bitewe n'ururimi ushaka gukoresha. Njyewe reka mpitemo Kinyarwanda. Aho urandikamo nimero ya telefone yawe. Ndakwibutsa ko nimero wandika aha ngaha muri sisiteme ari nimero ibaruye ku irangamuntu yawe, bivuze ko ushyiramo nimero yawe bwite. Amahirwe masa! Urifuza kwiyandikisha mu kizamini cya perimi cyangwa mu bizamini bya leta, candidat libre? Kwandikire cyangwa uduhamagare kuri izi nimero. Numara gushyiramo nimero yawe ya telefone, urajya hano handitse "Injira muri sisiteme", hanyuma winjire muri sisiteme. Niba ari ubwa mbere ugiye gukoresha sisiteme, urahita bakuzana ahangaha aho ugomba kuzuza ibikuranga, harimo nimero yawe y'irangamuntu, nimero ikuranga muri RSSB ndetse na nimero ya telefone yawe. Numara kuzuza ibikuranga, harimo nimero y'irangamuntu, nimero ikuranga muri RSSB ndetse na nimero ya telefone yawe, uravivura hano "Ndemeza ko nasomye kandi nemera ibirebana n'ikoreshwa ry'amakuru bwite". Bivuze ngo uraba wemeje ibi bigaragara ahangaha. Numara kuhavivura, urajya kuri "Emeza". Ako kanya barahita bakuzanira screen imeze gutya. Gusa igihe cyose atari ubwa mbere winjiye n'ubundi muri RSSB hariya ku misanzu, buri gihe bahita bakuzanira screen imeze gutya iyo wamaze kwinjiramo. Byumvikane ko uba waramaze kwiyandikisha muri sisiteme, usanzwe ureba imisanzu yawe aho igeze, ureba ko wemerewe kwivuza n'ibindi. Ukoresheje ya nimero ya telefone ikubaruyeho wanditse muri sisiteme, urandikamo iyi mibare hanyuma ukande "Yes". Ngira ngo murayibona ahangaha. Wibuke ko ukanda "Yes" ukoresheje nimero ya telefone ikubaruyeho, iriya wanditse muri sisiteme. Ako kanya bahita baguhereza umubare w'ibanga urakoresha muri sisiteme. Ukimara kubona imibare y'ibanga ya sisiteme, urakanda hano wemeze. Ukeneye videwo zijyanye n'iyi, wareba muri description y'iyi videwo aha hasi cyangwa ukajya muri comment, ni comment ya mbere. Baraguha aho kwandika umubare w'ibanga ubonye. Gira ngo urabona ko iyi kode imara hafi iminota 2 yonyine, bivuze ngo ugomba kugira vuba iyi mibare w'ibanga utaratakaza agaciro. Nyuma yo kwandikamo umubare w'ibanga, urakanda hano wemeze. Ako kanya bahita bakwereka ibikwerekeho byose. Ngira ngo urabona ko nk'aha bahita bakubwira niba wemerewe kuvurwa na RAMA cyangwa se utemerewe kuvuzwa. Iyo bagutangiye imisanzu ku kazi ukora, uhita ubona ko wemerewe kuvuzwa na RAMA. Ubona kandi nimero y'irangamuntu yawe, ukabona n'amatelefone yose akwanditseho, ari nayo ushobora gukoresha winjira hano ku rubuga rw'imisanzu. Mu gihe ukeneye kumenya uko ubwizigame bwawe bwa RSSB buhagaze, urakanda hano handitse "Kuramo raporo", hanyuma uhita ubona raporo y'ubwizigame bwawe bwa RSSB uko bukurikirana mu myaka itandukanye, urebe amafaranga yose bajyaga bagukata buri kwezi. Ni raporo ndende. Ukimara gukanda kw'aka kabuto kakuramo raporo, ngira ngo urabona ko raporo ihise iza mu mazina yawe mu buryo bwa PDF file. Ahangaha rero urahita uyisevinga ukanda hano kuri "Save".. Hanyuma usavinge raporo yawe muri kompiyuta yawe cyangwa se muri telefone yawe niba wakoresheje telefone. Niba utarakora subscribe, wakora subscribe, bityo ntihazagire video nimwe igucika kuri iyi channel yacu. Ukeneye video zijyanye n'iyi, wareba muri description y'iyi video aha hasi, cyangwa ukajya muri comment, ni comment ya mbere. Amahirwe masa. Urifuza kwiyandikisha mu kizamini cya perimi cyangwa mu bizamini bya leta, candidat libre? Kwandikire cyangwa uduhamagare kuri izi nimero.